Ibyo byiza cyane kuri mwese mudukurikiye, mwese mukurikira Host TV Show, bifurije ikaze, bifurije kandi amahoro y'Imana aho muherereye hose. Nyagasani akomeza abahire, akomeza ahire imirimo y'amaboko yanyu, akomeza abanezeze, akomeza abe mu byanyu byose. Njye rero nk'uko bisanzwe, nk'uko tumaze iminsi turimo kubikora, twongeye twabitangiye kuzajya tuganira ari njyewe namwe gusa tujye kuganira kuri twa dutipsi dutandukanye twabaga tuganiraho, ubwo birumvikana n'ibindi biganiro najyaga nkora ndi njyenyine, bimwe na bimwe bigiye kongera bigaruke. Nari maze igihe kinini cyane ntabikora, nsa nkaho mfokasinze cyane ku batumirwa, ariko kuri iyi nshuro tujye kubongera kujya tubivanga byose, tujye kongera tugaruke mu gikoni, tujye kongera tugaruke mu tuntu n'utundi, mu gutegura ibintu bimwe na bimwe bitandukanye, tujye kongera kandi tugaruke no mu bindi, ariko kandi tuzagira n'abatumirwa benshi cyane n'ubundi muri studio nk'uko bisanzwe. Mbese ntago ari ikintu kigiye kuvaho kimwe ngo haveho kimwe hagiye kuza ikindi, oya, ahubwo bigiye gukomeza byaguke nk'uko n'undi twari dusanzwe tubikora. Rero udutipsi, impamvu two nanadukunda cyane nuko ari ibintu nanjye ubwanjye mba nasomye cyangwa mba nabisomye akenshi mu bintu mu bitabo by'abandi cyangwa se n'ahandi hantu hatandukanye ushobora gukura ubumenyi. Nanjye ubwanjye nabishyira mu buzima bwanjye bigakunda, nkabona ko icyo kintu koko mu by'ukuri kirakora. Niyo mpamvu akenshi uzumva tips nzazana aha ngaha nzaza kubabwira nuko nanjye nyinshi mba nzigerageza mu buzima bwanjye, mba nzishyira mu buzima bwanjye kugira ngo ndebe koko ko ibyo bintu bikunda, hanyuma mbone kubibasangiza. Uyu munsi rero ntatinze ku byo nifuje ko turi busangire, ku byo nifuje ko turi buganire, nifuje ko turi buze kuza kuganira ku ni gute twakwiga kwikunda bya nyabyo. Iki kintu cyitwa kwikunda usanga abantu tukivuga mu buryo butandukanye, usanga tuvuga ngo kwikunda, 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 ugasanga abantu bamwe babifashe nk'aho ari n'ikintu kibi. Nashaka kwanza kubabwira ko kwikunda atari bibi, ahubwo nyine niyo gift nziza, niyo mpano nziza twakagombye kwiha mbere y'ibindi bintu ibyo ari byo byose. Rero usanga nubwo dufite abantu benshi dufite impano nyinshi zitandukanye, dukora ibintu bitandukanye, dufite ubushobozi mu mirimo itandukanye, ariko ugasanga hari aho tubura mu kwikunda. Ugasanga imbaraga nyinshi tuzishyira mu kwita ku bintu biri fiziki, ibintu bigaragarira amaso ya buri muntu, ibintu nambaye neza, nisize neza, nakoresheje imisatsi neza, nagize gute. Mbega ugasanga ikintu abenshi dushyiramo imbaraga ni ukwikunda ariko mu bintu bigaragara, ariko ntabwo twikunda mu buryo bukwiriye koko uko twakagombye kuba twikunda. Rero tugiye kureba utuntu nka dutatu hamwe dushobora kugufasha mu by'ukuri kumenya uko ukwiye kwikunda bya nyabyo, uko ukwiye kwikunda by'ukuri kutarimo mbega ibyo ngibyo byo kumva yo. Iby'inyuma ni byiza, ariko uyu munsi ntabwo aribyo turi buze kuza kuvugaho. Ni byiza kwikunda inyuma, ukiyitaho, ugasa neza, ukambara neza, ugahumura, mbega ukamera neza nk'uko ubundi umuntu muzima yakagombye kuba ameze. Ariko nanone ntabwo ari cyo cyerekana yuko mu by'ukuri ko wikunda. Kwikunda bya nyabyo biri mu byo ukorera wowe w'indani. We w'indani arakomeye cyane, njyewe w'indani arakomeye cyane. Ni umuntu mbega udafite undi muntu n'umwe ushobora kumusiganyaho. Imyenda ushobora kubwira undi muntu ngo wanguriye umwenda, cyangwa ushobora kubona n'undi muntu waguha, ushobora kubona uwagutiza, ushobora kubona mbega. Ariko wowe w'indani nta muntu wagutiza, nta muntu wamuguhaho. We w'indani arakomeye, niyo mpamvu tumutindaho, ari nawe tujye gutindaho muri aka kanya. Mbega ukwiriye kumufuhira n'imbaraga zawe zose, sibyo? Aha, ikintu cya mbere rero ngiye kukubwira ni uko mbega gishobora kugufasha kubasha kwikunda bya nyabyo ni ukutizerera mu byo wiyita. Wabyumvise neza, nibyo ngibyo nashaka kuvuga, kutizerera mu byo wiyita. Akenshi usanga twizerera mu byo twiyita bitewe n'ubushobozi twibonamo, ukavuga ngo wenda hari umuntu uzaganira nawe akakubwira ngo ndi umunyembaraga, uwo nguwo yiyita neza, uwo nguwo ukwiye kubyizereramo kubera yuko wiyita cyiza, wiyita izina ryiza. Ariko hari uwundi muntu uzasanga atazi mbega ukuntu ashobora kwita umunyembaraga kandi ndari n'umunyembaraga, ugasanga yiyita nk'umunebwe, yiyita umunyamakosa, yiyita umuntu udashoboye, yiyita umuntu udafite ikintu na kimwe yakwimarira, yiyita umuntu udafite ubushobozi bwo kwicarana na kanaka, yiyita umuntu buriya se nakwicarana na bariya, buriya se nagera hariya, buriya se navugana na bariya, bamvugisha se njyewe
donc kutizerera muri ibyo ngibyo we wiyita kuko akenshi ibyo wiyita hari igihe urangira ubaye ibyo ngibyo wiyita urumva ingaruka mbi zo kwiyita nyine ikintu runaka kandi kitari cyiza ubwo ibyo turimo kuvuga udakwiye kwizereramo ni igihe wiyita ibintu bibi igihe wiyita ibyiza ni byiza cyane unabikomerezeho ni uburyo bwiza bwo kwikunda ariko igihe wiyita ikintu kibi ni uburyo bwiza bwo kwi ni uburyo bubi bwo kutikunda sibyo nimba wiyita nyine kuri umunebwe uzashinduka warahindutse umunebwe burundu nimba wiyita kandi yuko uri umuntu udashoboye uzashinduka warabaye umuntu udashoboye nimba wiyita ko ntacyo wagera uzarangira kuko nta kintu ugezeho nimba wiyita kuri umuntu se kuko ubu nagera njyewe ubu nagera nagira iki nagura imodoka ni urugero ni ikintu nakantu kamwe wenda mu byoroheje cyangwa se bikomeye ku bandi bitewe n'impamvu bitewe n'uzi murimo ariko iyo ukomeza uvuga ngo nagira iki kintu mbega ushiduka warabaye icyo kintu kuko udashobora kubasha kugera kuri icyo kintu rero ni byiza kutiyita kutizerera mu bintu wiyita mbega ubwo wakagombye kubanza kwikuraho icyo kintu cyo kwiyita ikintu runaka cyangwa se icyo kintu cyo kwiyita umuntu nyine umuntu uwo muntu umuntu wikwishyira hasi nta n'undi muntu wenda uranagushyira hasi peut-être ko wenda wabyumvise abantu babikwita bakwise kuri umunebwe bakwise kuri umuntu udashoboye bakwise kuri umuntu udafite icyo azimarira bakwise wenda kuri umuntu utazagira ahantu hamwe agera bakwise ibyo bintu wowe urabizi neza ko atari ko bigomba kugenda si byo se urabizi kuri umuntu ushoboye urabizi kuri umuntu w'agaciro urabizi yuko mbega urabizi yuko utari umunebwe niyo waba uri n'uwo muntu niyo waba uri n'uwo munebwe aho kugira ngo ubyiyite nawe wiyemerere yuko kuko wakora ndi umunebwe mbega ubyibwire guhera kwa mbere kugera ku cyumweru ni ukuri birangira ubaye umunebwe aho kugira ngo rero ubyiyite ukora uburyo bwiza bwo gushaka kuhindura ariko ikintu cya mbere nshaka kubanza kukubwira aha ngaha ni ukutizerera mu byo wiyita n'abanyarwanda hari ukuntu baciye umugani bavuga ngo izina ni ryo muntu mu mugani ngira ngo murawuzi izina ni ryo muntu riba igihe nyine uwo muntu iyo ahuye n'ibyo bintu akora surtout ngira ngo iyo hari ibikorwa byiza cyangwa se niba ari ibikorwa bibi tuvuge nimba witwa wenda mugwaneza ukabugwa neza icyo gihe bahita bavuga ngo yewe nk'izina ni ryo muntu ariko ushaka kwitwa mugwaneza ariko kandi ugira umushiha icyo gihe nibwira ko bidahita biba noneho izina ni ryo muntu rero nawe ukwiriye kwiyemerera wowe muri wowe ukavuga ngo singomba kwizerera mu byo niyita nimba mbega singomba kwizerera mu byo niyita bibi akangaka ko tukongereho bibi mu byo niyita bibi apa nibyo niyita byiza ibyo niyita byiza byo ukwiriye kubikomeza kuko ni uburyo bwiza cyane bwo kwikunda icyo ni ikintu cya mbere nashaka kukubwira nashaka kwibutsa ko nyine uri umuntu ukwiye kutizerera muri ibyo bintu bitagenda cyangwa se muri ibyo bintu nyine bibi wiyise bitewe wenda n'ubuzima runaka banyuzemo cyangwa se n'ubuzima uri munyuramo muri aka kanya wikwemera wibyemerera ndakwinginze wikwemerera yuko nyine wikwiyemerera kwiyita icyo kintu kuko icyo kintu uzashiduka nyine warahindutse cyo kandi nta wowe n'icyo kintu muratandukanye donc ibyo ngibyo wiyita bitandukanye nawe sibyo kuko wowe anytime wowe igihe icyo ari cyo cyose ushobora guhinduka utandukanye rero n'ibyo bintu wiyita sibyo icyo ni icya mbere icya kabiri nshaka ko tuganiraho nyine cya kimwe mu bintu byadufasha nanone mu kwiga ukuntu dukwiriye kwikunda ni ukwemera amakosa kwiyemerera yuko turi abantu kandi ko dukosa wakagombye kuba ari ikintu ahubwo ubyaza umusaruro uvuga ngo buri ubwo ndimo gukosa ndimo gukora kuko abantu bose uzi bateye imbere abantu bose bageze ku bintu bitangaje abantu bose bageze ku bintu bikomeye muri ubu buzima baciye muri ibyo bintu byitwa amakosa barakosheje hanyuma ntibaguye muri ayo makosa ntibemere ko ntibemere ngo ngo nakosheje ngo ntiwiyemerere nyine yuko uri umunyamakosa kugira ngo mbega utanga gukomeza kugerageza kuko akenshi abantu batinya gukosa benshi abantu batinya nyine kujya muri ayo makosa usanga batinya no kugerageza rero ni byiza yuko kwiyemerera yuko uri umuntu kandi n'abandi bantu bose dufite hano kuri iyi si beza bakora ibintu byiza bakoze ibintu byiza nta muntu w'intungane dufite hano ku isi abantu bose baca muri ibyo bintu by'amakosa rero wikwiburama wikwicira imanza mbega wikwiyemerera kujya muri icyo kintu cy'uko ugomba kubaho
uri umuntu nyine uhora wishinja amakosa y'ibintu runaka ngo kuko akenshi icyo bigufasha ni ukugusubiza inyuma, ni ugutuma utabasha kugera ku ntego zawe, ni ugutuma utabasha kugera ku cyo wifuza, ni ugutuma utabasha kugera hahandi kure nyine wifuza kugera kubera yuko nyine uhora wicira imanza iby'amakosa yawe. Kandi ukwiriye kumenya ikindi kintu gikomeye cyane, yuko amakosa yawe cyangwa se ibyo bintu ucamo by'amakosa nyine ibyo bintu ukora bidatunganye ntabwo bihindura, ntabwo biguhindura, ntabwo ariyo character yawe, ntabwo ariyo, ntabwo ari wowe. Sibyo, en fait ni ukwiga gutandukanya ibintu bitubaho, ibintu dukora, ibintu tugize bitandukanye natwe. Kuba nakosheje bitandukanye na bitandukanye nanjye, amakosa yanjye ni namakosa nyine ukwayo, nanjye wanjye nduwundi. Sibyo, sinzi nimba murimo murabyumva neza. Ni ukwiga gutandukanya ayo ayo makosa yawe nyine na karakteri yawe, ahubwo ukiga wenda kwiprovinga kuvuga ngo ese aya makosa nkora ndimo ndayigira miki. Kuko nakubwiye hejuru yuko udakosa n'udakora, atoka udakosa n'udakora, kuko iyo ukora iyo nyine uharanira kugira ngo ubashe kugera ku bintu, ku nzozi zawe ukora kugira ngo ubashe kugira ibintu runaka kugeraho, uko byagenda kose ugomba kubicanamo n'amakosa runaka. Ubu kugira ngo mbashe kugira Host TV show ngomba kuba naranyuze mu makosa menshi cyane, n'uyu munsi ndacyanyuramo kugira ngo mbashe kugera kuri Host TV show nifuza ya nyayo. Sibyo se? Rero udakosa nyine n'udakora wikwicira imanza, wihora iteka nyine wumva yuko mbega wishyiraho amakosa, wishinja amakosa buriya, mbega ugahora wica intege wumva yuko uri umuntu nyine w'umunyabyaha, uri umuntu mubi, uri umuntu udakwiriye kubabarirwa, udakwiriye kugira ikintu na kimwe cyiza kimugeraho kubera amakosa ye. Hari abantu bameze gutyo, hariho umuntu, hari abana nzi twiganaga, niyo yabaga tuvuge yatsinzwe nko ku ishuri ntabwo yaryaga ngo yishyize mu gihano. Urabyumva? Ni ukuvuga ngo ntabwo azi amakosa ye aba yamurenze urugero. Sinzi ukuntu nabisobanura, ariko mbega amakosa yawe ukwiriye kwiga kuyatandukanya nawe. Kuba wakosheje ntago biguhindura umunyamakosa, sibyo? Kuba wakosheje ni kimwe, no kubura umunyamakosa ni ikindi. Nimba ari bwo buzima bwawe, ubuzima bwawe bwose guhera ku wa mbere kugera ku cyumweru wirirwa mu makosa, guhera amasaha 24 kuri 28 wirirwa mu makosa, ngaho ukwiye kwicara ukitekereza ukavuga ngo ibi bintu nkora ntabwo ari byo, n'abandi bantu wenda baranabimbwira. Rero donc mwiriye gutangira kwikoramo akazi, mwiriye gutangira kwikoramo umukwabo wo kuvuga ngo ntago mwiriye kwemerera nyine njyewe wanyawe yuko ngomba kwitwa umunyamakosa, yuko nkwiriye kuba umunyamakosa. Oya, amakosa yawe wige kuyatandukanya nawe. Kera muri kontabilite wajyaga tubwira ngo kampani itandukanye na nyirayo. Kera umuntu akiri umwana n'igihe utabaga wumva ibyo ari byo, ndi gushaka kubigereranya n'icyo ngicyo cy'uko n'amakosa yawe atandukanye nawe. Yego, uyu munsi ndi mukuru nyine ndabyumva, kampani itandukanye na nyirayo, kampani ni kampani na nyirayo ni uwundi. Urabyumva? Muri kontabilite ho niko babivuga. Rero n'amakosa n'amakosa kwayo, nawe uri ukwawe. Mbega nta hantu, ntago yego ni ikintu cyakorewe mu muntu umwe, ni ikintu kiri gukorwa n'umuntu umwe, ni iki wenda, ariko nanone ni ikintu gitandukanye nawe. Wikwicira imanza rero, kubera ko kwicira imanza z'ayo makosa yawe ukora ni kimwe mu bintu bituma nyine usubira inyuma, ni kimwe mu bintu bishobora gutuma utabasha no kugera ku nzozi zawe. Kandi iyo wicira imanza uhora nyine ubabaye, uhora ufite akugahinda kari mu mutima. Iyo mpamvu rero niyo mpamvu ari byiza gutangira nyine kwiga kwirinda guhora wishinja amakosa y'ibintu runaka, ahubwo utangire ukore kuri wowe, ukore kuri amakosa yawe, wiyigiremo kugira ngo ubashe kuba nyine wowe mwiza wanyawe. Mbega wigire kuri ayo makosa yawe, ariko ayo makosa yawe ntagatume uheranwa, ntagatume uryama ngo urambarare wenda kuba kwakoze amakosa muri business, kuko tuvuga ngo ahangu bino business idayiretse. Oya, wiyireka. N'abandi bakire bose uzi bahatari bari baherwe bahatari nabo baba barajye bakora amakosa, ariko ntaryame ntiyemere yuko ayo makosa ari buze kuza kumutsinda. Kwakoze mbega amakosa mu kazi kawe ntabwo bikwiriye guhagarika inzozi zawe. Ikosa ritandukanye na nyiraryo. Mu buryo bwiza rero bwo kwikunda, ugomba kwiga nyine kwanga kwemerera yuko ayo makosa nyine ugomba ku ku ku
kwemera yuko nyina hinduka karakteri yawe cyangwa se ko ari yari buze kudefinisa uri we ahubwo ugashaka impinduka zishobora kuba ku buzima bwawe kugira ngo ayo makosa uyigireho kandi aho ubona ari ngombwa kudakwiye gusubira nyine ufata imyanzuro yo kuvuga ngo ntabwo nzongera kuyakora ukundi sibyo cyo ni cya kabiri icya gatatu rero ni uguhagarika kwikritika cyangwa se ndetse no gukritika abandi yego nabyo ni bumwe mu buryo bwiza bwo kwikunda kuko iyo uhagaritse kwikritika cyangwa se uhagaritse kwicira izo manza ntago mu byo turimo kuvuga ni ukudakritika ushobora gukritika umuntu mu buryo buri positive mu buryo bwiza cyangwa se ukamukritika mu buryo bubi ihanga rero ibyo turi kuvuga ni uguhagarika gukritika abantu mu buryo bubi sibyo iyo kritika iyo guhagarika gukritika abandi mu buryo bubi ndetse no guhagarika kwikritika nawe ubwawe mu buryo bubi iki ngiki cyajya kumera nka kirya twabanjirijeho cyo kwemera amakosa yacu sibyo ahubwo tukayigiramo rero iki ngiki cyo gukritika nacyo ni byiza yuko nyine ukwiriye kuticira imanza ariko umuzi kubaho wicira urubanza sinakoze ibi ngibi sinshoboye ibi ngibi sindi uyu nguyu sinsa gutya sindeshya gutya sindi icyo kintu kirimo ibintu binini cyane kubaho wikritika ni ibintu bibi ni ibintu bigusubiza inyuma ni ibintu bituma utakaza uriwe ni ibintu bituma utakaza icyerekezo cyaho wifuza kugera ni ibintu ntashaka kubona ububi bwabwo nabigusobanuriramo rero ni byiza yuko umuntu urimo kwiga kwikunda bya nyabyo ukwiriye kwiga kwanga iki kintu cyitwa nyine kwikritika cyangwa se kwicira imanza ndibaza hari iryo jambo ryiza dukwiriye kwikoresha muri kigerwa guhora iteka nyine wicira imanza z'ibyo bintu udashoboye z'ibyo bintu utazi z'ibyo bintu mbega ugahora wumva yuko nyine uri umuntu utari umuntu w'ingirakamaro muri sosiyete ugahora wumva ko kandi buriya nimba ari ikintu kibi kibaho muri ubu buzima ni ukubaho nyine wumva ko uri umuntu utari w'ingirakamaro kuko umuntu uwo ari we wese aho ava akagera akunda kumva ko ari umuntu ufite icyo amaze ko ari umuntu ufite icyo amariye abandi ko ari umuntu ufite icyo yimariye mbega ko ari umuntu w'agaciro mu maso y'abantu rero iyo wowe ako gaciro wakitakarije ugahora wumva yuko nyine uri umuntu udafite icyo yimariye udafite n'icyamariye abandi uri umuntu nyine waho ngaho wafe mbega uri umuntu udafite icyo ashoboye urabyumva ni ibintu bibi cyane kubera ko nyine uba witakaje sibyo rero ntukemere yuko wibyiyemerera wikwiyemerera yuko nyine ugomba kwitakaza wikwiyemerera yuko ugomba guhora wicira urubanza kuko ibyo bintu nabikubwiye ndongeye mbigusubiriyemo ibyo bintu byose urimo kwikritika ibyo bintu byose urimo kwiciramo imanza byose bitandukanye nawe rero wikwemera kwikritika hanyuma kandi bijya biguha n'imbaraga zo kudakritika abandi kuko gukritika abandi mu buryo buri negative nabyo bituma nyine ni uburyo bwiza bwo nabyo ni ukutikunda kuko bimeze nko kwishyira hejuru kuko akenshi iyo turi gukritika abandi tuba dushaka kwereka ko ari twebwe beza kubaruta tuba dushaka kwereka ko ari twe beza kurusha abo bandi ko ari twe dukora ibintu byiza kurusha abandi ko ari twebwe mbega ni twebwe byose ni twebwe urabyumva hari abantu bameze gutyo cyane byumva yuko ibintu byose byiza cyangwa se ibintu byose by'ubuhanga ibintu byose by'akataraboneka byose ni we rero ubu ngubu biramworohera cyane gukritika abandi akenshi umuntu umeze gutyo usanga hari standard runaka yihaye yumva ko ariho ko ari ku buzima bwe nyine buri kuri izo standard rimwe na rimwe zitari nazo usanga nyine ahubwo ari impimbano ari nk'izo ubwe yiremeye nyine zatuma abasha ari bubashe kwicara ku bandi ariko navuga ari bubashe guhagarara ku mitwe y'abandi kuko nyine yumva ko ariwe uzi ubwenge ari we nyine ushoboye ibintu byinshi kurusha abandi rero iyo uhagaritse gukritika abandi biguhereza amahoro yo mu mutima kandi n'abandi bikabahereza amahoro mbega biguha kubaho unezerewe bigatuma ubaho ubuzima wakagombye kubaho iyo urimo kubaho rero ukritika abandi mu buryo buri negative ni ukuvuga ngo ubaho ubuzima butari ubwawe kuko bwagushyize kuri standard itari iyawe rero kubaho mbega icyiza ni ukwiga kubaho udakritika abandi mu buryo buri negative nyine kugira ngo ubashe nawe ubwawe kwihereza ibyiza sibyo iyo udakritika abandi mu buryo buri negative nawe ubwawe ntabwo wikritika mu buryo buri negative nawe utangira kwikritika mu buryo bwiza buri positive ugatangira nyine kwiyaturiraho ibintu by'amagambo meza ukibwira amagambo meza usanga inshuro nyinshi nk'ibyo turi kuvuga byo kwikunda usanga kenshi nta ari gake cyane ushobora kubyuka we mu gitondo ngo wibwire ngo ngewe ndikunda cyangwa se wibwire nyine ko wikunda kandi tukabibwira abandi ukunda kubwira abandi nyine ko tubakunda ko tuba
tubafite ku mutima turabakunda tugize gutya na gutya ndagukunda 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 ariko ugasanga njyewe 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 w'imbere ntabwo njya nisura nanjye ngo nibwire yuko nikunda rero ni byiza cyane iyo udakritika abandi biguhereza imbaraga mu by'ukuri zo kubasha kubaho ubuzima bwawe ntubeho ubuzima butari ubwawe ntubeho ubuzima bw'ibinyoma bikaguha ayo mahoro iyo mu mutima kandi bigatuma uhereza n'abandi bose agaciro iyo umuntu akritika abandi kuko nyine wumva ko ari wowe barusha ubwenge bituma abandi bantu bumva nta bwenge bagira oya ni bibi rero kwera yuko iyo wumva ko ari wowe wenyine uzi ubwenge ubaho navuga se wumva iki ubaho nyine ubaho ubuzima butari ubwawe kandi kuba ubuzima butari ubwawe egare kutikunda biragendana ntabwo ushobora kwikunda ngo ube ubuzima butari ubwawe ntabwo bishoboka ujye kwimanika kandi ubizi neza yuko nyine wimanike kuri kuri sandari hatari utazi kandi ubizi neza ko ubwo buzima atari bwo bwawe ntabwo bishoboka iyo rero wikunda bya nyabyo ubaho ubuzima bwawe ububaha abandi kandi abandi abantu bandi nabo bafite agaciro mu maso yawe sibyo utwo n'utwo tuntu nifuzaga kubabwira ikindi nakubwira nakongereraho cyakane ni ukubaho ubuzima mbega ikindi cyagufasha kwikunda ni ukwiha impano nziza muri ubu buzima iruta izindi zose yitwa kubabarira iyo ubabarira abandi ubaho ufite amahoro yo mu mutima iyo ubayeho ufite amahoro yo mu mutima ubaho wishimye iyo ubayeho wishimye ubayeho wikunda sibyo ikintu cyitwa rero kubabarira abandi kubabarira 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 kirareme ni akajambo koroshye ariko ni akajambo gakomeye ni ikintu gikomeye cyane yo kugishyira mu bikorwa abantu benshi ntabwo tuzi kubabarira abantu benshi tubana abantu mu mitima yacu abantu benshi tubana abantu nyine muri twebwe duhora twumva baratubereye ni ikintu nabivuga ngo cyitwikoreye cy'umutwaro twikoreye yego mbega ugasanga ubaho ubuzima bwawe bwose wanasenga ukumva ntibyagiye neza kubera ko hari umuntu nyine ewana wikoreye hari umuntu ufite mu mutima hari noneho hari uba ufite umwe babiri batatu bane batatu icumi ufite benshi cyane rero imwe muri gift nziza wakwiha imwe muri impano nziza wahereza wakwiha wowe w'indani ni ukwiha impano yo kubabarira abandi icyo ngicyo na cyo ni kimwe mu bintu bizagufasha kwikunda mu buryo bwuzuye uzabaho unezerewe kandi uzabibona wowe ubyige tubigerageze urebe yuko bitazakunda iga kuri utwo tuntu twose tumaze kukubwira icya mbere nahereyeho ni ukwanga kwizerera mu byo wiyita icyo ni cyo cya mbere kwanga kwizerera mu byo wiyita cyane cyane iyo ibyo wiyita ari bibi icyo ni cyo cya mbere ikindi ni ukwiga kwemera amakosa yacu aho kugira ngo amakosa duhi ahinduke twebwe ahubwo twe tukiga tukigira muri ayo makosa yacu sibyo ikindi cya gatatu ni uguhagarika kwikritika guhagarika kwikora wicira imanza guhagarika nyine yego guhagarika kwikritika kandi mu buryo bubi yego ikindi ni ukwiga kubabarira yee niyo mpano nziza nanone wakwikomeye cyane nk'umuntu wikunda bya nyabyo kandi ushaka gukunda wewe w'indani utu tuntu nutwitaho ndakubwiza ukuri yuko uzabaho ubuzima bunezerewe kandi ukabaho wishimye nyine ukabaho ufite amahoro yuzuye yo mu mutima nicyo kintu mpora nifuriza umuntu uwo ari we wese kubaho nyine ufite umunezero ndetse n'amahoro yuzuye yo mu mutima inama rero nabaha wenda ubwo ndimo ngana no ku musozi w'utu tuntu nari ndimo ndabwira utwo dutipsi duto ushobora kumva ari utuntu dutoya ariko ni utuntu ushobora gukora tukazana impinduka zitangaje mu buzima bwawe ndabikubwiza ukuri inama nabaha mbega ni mubyuka mu gitondo uzajya ubyuka uvuga uti ntitaye ku makosa yanjye ntitaye ku bitagenda byanjye ntitaye kuba ntatunganye nta na rimwe nziyemerera kwitakaza kuko iyo witakaje baca umugani mu kinyarwanda ngo umugabo arigira yakwibura agapfa iyo witakaje uribura kandi iyo wibuze n'isi irakubura nta wundi muntu ugufitiye impuhwe kurusha wowe rero mu gitondo ukibyuka kijye kiba ari cyo kintu cya mbere utangiriraho ubyibwire kabisa wibwire uti ntitaye kuri ibi bintu byose ndimo kuri ayo makosa yanjye ku makosa nakoze ku makosa nkora kuri uko kudatungana kwanjye nta na rimwe nzigera nitakaza niyemerera kwitakaza ahubwo
ngiye kwiyemeza guhinduka wenda muri ibi ngiye kwiyemeza ku umuntu mwiza ngiye kwiyemeza kuba umuntu kumuntu kumuntu utanga amahoro ngiye kwiyemeza ku umuntu mbega ngiye kwiyemeza ku umuntu mwiza ngiye kwiyemeza ku umuntu utikritika ngiye kwiyemeza ku umuntu utici intege ngiye kwiyemeza ku umuntu utababarira ku umuntu ubaye huta atababarira ngiye kwiyemeza ku umuntu utiyitiranya cyangwa utizerera mu byo yiyise bibi mbega ngiye kwiyemeza ku umuntu mwiza ntitaye kuri ibi bintu byose nyuramo ntitaye kuba nyine ndi umuntu udatunganye nta na rimwe nziyemerera kwitakaza ntuziyemerere kwitakaza kuko nibitakaza natwe tuzagutakaza cyane nta wundi muntu ubyibwire wumve ko nta wundi muntu n'umwe ku isi ya rurema ugukunda nk'uko ubikunda wowe rero nutikunda uzatuma natwe tutagukunda ugomba kwitangiriraho bigomba gutangirira muri wowe kugira ngo natwe bitugereho sibyo ngayo nguko nibyo ngibyo nifuzaga kubaganiriza narabisomye hanyuma numva ni ibintu byiza by'ingenzi nkwiye kubaganiriza kuko ndabizi ko muri ubu buzima turimo usanga kenshi turimo guharanira kuba gusa neza no gusa neza inyuma mu byo muri byandi natangiriyeho nyine uko dusa mbega physical appearance ariko tukirengagiza tukibagirwa uwo dukwiriye gusiga no gusigiriza ari we twebwe w'indani wowe w'indani ni ukomeye cyane ni ufite agaciro kuruta ibindi bintu ibyo ari byo byose niyo wakwambara ibishwambagara ariko mu indani ari hazima ewan uba ufite amahoro yuzuye kandi uba uri umuntu wikunda mu buryo buri ubwa nyabwo ngari nguko rero ni ibyo ngibyo nabateguriye namwe ndamushaka ko mufite ibindi muze kuza kubimbwira nanjye ngenda mbigiraho utundu tumwe na tumwe nkuko nanjye mba nadusomye nkavuga ngo reka nze ntibasangize namwe utwo mufite muzajye mutumbwira hanyuma dusangire sibyo mwakoze cyane rero kubana nanjye nyagasani abarinde kandi akomeze abanezeze abe mu byanyu byose bye.